Turabashuje mwese inshuti z'Imana n'ubuzima yaduhaye. Abashya, ababonetse bwa mbere kuri iyi shene, turabakiriye tubifuriza ubuzima buzira umuze, tubifuriza ubukire, ubukungu ndetse n'intsinzi mu byo mukora byose, muragahora n'Imana. Uyu munsi rero twatekeye abana ibirayi, pire y'ibirayi igizwe n'iki rero? Pire y'ibirayi twayikoze mu birayi, twabanje gutogosa ibirayi, tumaze gutogosa ibirayi dushyiramo courgette, dushyiramo bimaze gushya kandi udupersil kugira ngo abana babone vitamine C ihagije, ituma uruhu rwabo rumera neza, ituma mu ngingo bamererwa neza, bagakura neza kandi ikabarinda indwara. Nguko uko duteka purée ya courgette. Ni ukuvuga rero izo courgette nyine ibirayi birabanza bigashya, courgette ukazishyiramo bitangiye gutogota, noneho ugategereza iminota itageze mu 10, noneho ugashyiramo nyine twa dupersil byamaze gushya wajimije n'umuriro, hanyuma ugashyiramo amavuta ya beurre ukacangacanga neza cyane, washyizemo na noix muscade. Hanyuma rero twabifatishije kandi kuko dukunda imboga n'imbuto nyinshi, icyo bita compote de pomme. Ni pome twahase neza tukazikaranga dukoresheje beurre, tugakomeza tuvangavanga mu kariro gakeya kugeza bihiye neza. Kandi ku bantu bambajije igituma abana bananuka, ishyiramo agacannelle. Cannelle ni ikirungo cyiza cyane, cyiza cyane, cyane cyane ku barwayi ba diyabete, urumva rero gifasha nyine no kugira ngo abana batiyongera mu biro cyane. Twatetse kandi inyama y'umwijima. Inyama y'umwijima rero itekwa ite? Ni ukuyikaranga ku ipanu bisanzwe. Abantu rero mukurikiranye ibi ngibi, nibaza ko udasobanukiwe yajya abaza, ariko mu by'ukuri mba nagerageje kudatinda muri videwo kandi ubibona arabibona. Ngicyo rero dushyizemo ikirungo cya poivre, tugashyiramo n'umunyu, noneho tugakaranga neza ku ipanu inyama yacu. Imaze gufata akabara twongeramo kandi ikirungo kubera ko tukongeramo ikirungo n'amazi, hanyuma rero kugira ngo isupu yacu ibyimbe neza tugashyiramo Maïzena. Maïzena ni iyo ngiyo ndi kubereka, hanyuma rero ndaza kubandikira urutonde rw'ibyo nakoresheje muri description. Murakoze, murakarama, Imana ibahe umugisha, twaryohewe.